Mayira, nahita nyituritsa ku izina ry'Imana. Jack, umva. Urabona Se kamera, amazi na Umva nyine, umva nyine, umva mubwire. Umva, niba ushaka ko hari ikintu tuvugana kuri hino kamera, no, no. Reka mubwire agire. Ya, ntabwo kabuzemo. Habe no kugusoma abana. Habe no kuvuga. Oya, murambeshye. Ngo kaneguke. Hello, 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 Gaju y'u Rwanda, ndabasuhuje. Ego, cameraman arinyisize. Ibyo bintu rero byo kunkunda rero, mw'abantu mwe, nzabereka cameraman tuba dufite ukuntu akundana na Mayira, Mayira. Ariko se niba mfite igikundiro, hari icyo Mayi. bigutwara? Mayi, Mayi we, Mayira we. Bavandi, amahoro y'Imana abane namwe, ndabakunda cyane. Ariko ibintu Mayira ari gukora muri iyi minsi Ariko ntabwo ari ibintu. ntuzamere nka wa wundi wavuze ngo Imana ikurinde amahoro. Wegera ufite amahoro y'Imana abane nawe n'abakunzi banjye. Ubundi zasubije abakunzi ba Gaju y'u Rwanda. Abakunzi bacu ntabwo ari abagaju gusa w'i Rwanda. Hano turi kwa Gaju w'i Rwanda, ariko hari n'abantu banyikundira ku ruhande ukuntu. Ariko hari na family friend. Aha, yego, Gaju w'i Rwanda. Ariko rero ntabwo utangiye kuzana ibintu bya hano. Nakubwiye ngo iyo uri hano kwa Gaju y'u Rwanda, nawe uri Gaju w'i Rwanda. Ahari Uri umugaju. Ahari nashonje. Mayi, ibintu bya na cameraman hari ikintu binyibukije. Cameraman ngo ntabwo ngo aba ashaka ngo kwiteza abantu, ngo batanga batumwumva muri videwo, ngo ibiki n'ibiki n'ibiki. Ariko umunsi umwe nzamushyira hano mu murebe aba yakundanye na Mayira, bari mu rukundo. Rata Kandi cameraman. Mayira, umva cameraman, Ibyo ntabwo ntubyiteho. ibya Mayira ubizi. Ntubyiteho, ibyo ubireke. Umva, bya Mayira ntabyo uzi. Jya ukomeza wipfushe ngo Mayira ngo arakureba. Hoho, Mayira uzi ibibazo bye. Ariko Mayira, uzi nibutse ikintu mperutse ngo kuba. Ikibazo, wowe useka mbere y'uko uvuga ikintu. Niba uba wumva nanjye nabyumvise, wenda ku buryo ndi mu mutima wawe. Ntabwo ukuntu byagenze, ngo abantu bari muri shuri, bagomba gukina, noneho umugabo n'umugore bakinjira mu nzu, bakaguma hanze nyine, bakerekana ko atwaye umukobwa mu nzu nyine, bagiye kubinoza. Noneho ngo binjira mu cyumba, bakinga, urumva abo hanze, director ahita avuga ngo "Cut", kugira ngo nyine bahite bafungura. Banga gufungura, noneho "Cut, cut". Bakinguye hashizeho iminota 30. Bari mu biki? Ariko rero uwo muntu ati aya aratinda. Ariko nawe Ari kwibira. ntabwo nyigushira Ari amakenga. kwibira muri kamera akamara iminota 30. Ntabwo nyigushira amakenga. Ariko se ubundi iyo bavuze action, si igikorwa n'ubundi? Bakuta ujya mu gikorwa kitateganijwe. Oya, buriya biba byateganyijwe, ahubwo wenda biba byateganyirijwe ahantu. Uvuze ngo iki? Ngo Oya. ntabwo ugira gute? Ntabwo nyikwizeye. Gute se? Mperutse amafoto, ngaho noza amafilimu ukunda gukina. Ubu noneho ejo hariyo mpoze ndeba we uri kumwe n'umukobwa bita Jackie mu buriri. Yesu we, Mana isumba byose! Umva, ntabwo nyikwizera. Niyo mpamvu usigaye arwaye inkora zidakira na Jackie. Kandi na Jackie sinjya mwiza cyane, nubwo uzi ko yitwa Jackie se? Akana Jackie se? gato ntabwo wagakatira, ahubwo ntiwajya ukinana n'abantu bakuru. Jackie, oya, avuze ibintu bijyanye n'amafoto. Oh. Oya, reka nze nkwereke. Mana. Si nk'iyi so? Yesu! Reka do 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 reba. We, erekana uwo mukobwa. Dore niba Wereka umukobwa uri kubereka. Cameraman, bari Uri kureka. kubereka Uri kuhabona. umugabo, uri kwereka akamasa, bereka umukobwa. None se jewe bavuze ngo filimi nkina? Akina bari bamubonye n'inda. Indege y'umugabo se? Erekana Jackie, hari abantu bakinanye na Jackie nahoze. Jackie se, jewe ko nyine n'abakobwa benshi, Jackie ndamenya ari uwuhe? Ni agakobwa k'ino ahangaha, Mana, kabiciye bari umukobwa. K'i Kigali cyangwa kavuye mu Atuye ntara? Muri kano gace njya mubona, ipfa kuba gusa ari bukine amafoto y'urukozasoni, amafaranga umuhaye araza agakina. Amafoto y'urukozasoni? Umukobwa Nta mafoto narayibonye. y'urukozasoni. Upfa kuba Jewe rero reka nkubwire, buriya ushobora gusanga uwo nguwo nawe ameze nkanjye. Jewe upfa kuba uri bumpe amafaranga. None se njya gukina nkinana na Marie Roza, ubu uzi ko abana bari bose bazi ko ari umugore wanjye? Noneho Jewe ibintu byo mperutse kujya- kugira umunsi mukuru, mpostinga umugore, barangije barambwira ngo aka kanya uhise ushaka. Baraze. Gutandukanye na oya, ngo na Marie Roza, ngo aka kanya uhita, kandi bazi ko ari amafaranga. Njye Mari, nushaka uzampe miliyari, ntabwo uzajya wikina n'umugore. Ntabwo bagufatira muri sauna cyangwa muri roza, muri Ntabwo roza. uzabikina uryamanye n'udukobwa tungana ko umbwire ngo ni Ubu ni nk'uko wavuga ngo ibi ni ibya nyabyo. Yesu we, mundebe, reka namwe murebe, do mumurebe ukuntu nta kintu kizima wakina, Yesu. None Babyibye. Izi ni intwaro zo kwizera, intwaro z'umwuka. Turabasuhuje cyane. Dore ni ibi ngibi baba bari kuvuga. Ariko buriya rero umukinnyi wa nyawe ni uko role yose ubasha kumuha abasha kwishyura. Mariya, uruntu rwabyibye, kugira ngo washyizemo n'urukoni. Mu majyepfo. Ariko ibyo bintu ni ibya nyabyo, ntabwo ari ukubeshya. Ibyo Mbese bintu ni wigeze ibya ubimbonaho? nyabyo. Wowe noneho Ibyo bintu ni uhita ibya uvuga nyabyo. uti Uko ukanifotoza, mu myenda ukavuga byanze uti gutyo ukifotoza, umuntu uko yagira n'ibanga. Izi ni filimi tuba Rero twakinnye. narumiwe. Noneho rero kuri icyo kintu wari uri kuvuga ngo ariko Jackie Jackie wa mukobwa ni Kamu- Yesu, akina amafoto yose, amavidewo yose y'urukozasoni, upfa kuba wamuhamagara. Okay, rero kugira ngo umenye ko ibi bintu nta ntuzi Ntaki. ntitwakinanye uyu mukobwa buretse ko Muranakinana ibintu by'urukozasoni. Uretse ko n'ubundi nomero ye ngomba kuyigira kubera kumukoresha nyine akaba yakina filimi, ariko nta bindi biba birenze Ya Mayi we. Kandi ikindi, nanjye ntarajya gukina nari nzi yuko biriya bintu bikorwa. Mayi, hari aho mwarabikoze. Nari nzi yuko abantu babanza bakabikora bakimara ipfa. Noneho bivuga ngo ubwa Ubu mbere ubundi uwo barangiza bakajya mu bivuga ngo ubwa mbere wowe uwo mwakinanye rero. Oya, nari mfite uburenganzira bwo kuko, ariko ubwo waba uri uko uzi biriya bitara biba bimeze, noneho kameramani aba ari aho ngaho muri icyo cyumba, Ntabwo njye nakwiye. Director aba ari ahari. Ubwo nubwo wagira ubushake bungana iki Ariko koko, nyuma mwarabanza, nyuma murabanza, urumva, mugahura cyangwa Mugakina. mwamara gukina akaza kuza kugutamo ukuntu. Simbizi, yenda hari abo bibaho, ariko Nawe jyewe wowe ntabwo njyewe nakwizera Mayi. Ntabwo Iyo byakunda. birangije ahantu muhurira, ntabwo Erega Jackie wamucika. mbuza andi mafoto. Jackie ntabwo wamucika. Yesu we, uzi ko noneho nteye ubwoba na Jackie mwana. Rero kugira ngo ubyumve neza, ariko se turashyiraho intego, jyewe mwihamagarire. Ntabwo ndagwaca. Muhamagare, ndamushyira cyangwa oya, Ndagwaca. wowe umuhamagaye ntabwo yakubwiza ukuri. Se ubu namuhamagaramo iki? Ahubwo inzira jyewe ngiye kubikoramo Ase yakambwiza ukwiye kuri ko nkuzi ko ari ibintu bigaragara, rero ukuntu mu maso mwarebaga, yewewe. Hera kuko uba uzi ko abantu bareba. Ese ubundi abantu iyo bavuye muri iyo gahunda bareba gute? Hari ukuntu yirebeshwaga. Reka da, ariko Imana irihangana. Mayi, Abantu bashinja abandi ibinyoma. Mayi, biriya bintu warabikoze, tuvugishe ukuri nyine, nta kibazo, n'abakunzi banjye ntabwo bagira umunwa, nta muntu uzabaguteza. Nta kibazo. Jackie. Basi ngenda Jackie. bikatamo. Ntabwo ndi bubyakoze. Eh, ngira wenda Jackie si mwabikoze. Oya. Si ubundi ni ibiki? Habe erega yewe buriya no Uri kuri kwakana ngo habe gusa ari Ngo ni ibiki? ibiki mvuga? Ariko ubanza nimpagarika bino biganiro dukorana aribwo inkorora izakira. Oya nyine, wamaze kwandura nyuma Kwandura se? nyuma yo kubona Ubwabone nambara nyuma imyenda yo idafuze. kubona wowe na Jackie, yewe. Jackie se Yewe, nanywa n'urumogi. Ariko urabizi ko arwaye. Ntabwo namusuzumye, ariko byanga. Ese Abanyarwanda ntuzi ko murebesha ijisho, avuga ngo kariya ko nta kibazo. Oya, we na Jackie Ngo ntabwo muri gahunda ngo ntaribi. Yewe we, none ajye kubona mbona uri kumwe na Jackie, mbega. Dore agashya nari ngiye gukora. Uzi ko nari ngiye kuguhamagara mvuga ngo niwe Nganyumvira, nyumvira. Kuko ni wowe naherukaga kuvugana nawe. Ah. Nawe igihe nyine twavugana. Nese ubundi nyirizina ugiye kumubaza iki? Ubwo ugiye kumuneza ngo turi mu kiganza gitukira. Turajya inama. Se buriya ndamubwira ngo kira. Ngiye kumuhamagara ni. Ntunyizera? Kugira se ngo unyumvishe, uri kugira ngo unyumvishe yuko muri se. Ntunyizera? Hari udukobwa dutandukanye twinshi ntawe njya nkwemera. Iki? Arimo arayivugira. Icyo ni igipindi! Urabeshya muhamagara Mbese- none nanjye nkunda guhangana pe. Oya, Muhamagare. ndamuhamagara, ndagerageza Utangiye muhamagara. n'umukiriya wacu ng'umurongo ni nk'uyu mugore antera umujinya. Aha iciyemo. Hello. Biteze ko numva wagira ngo wakasomyera. Reka da. Mwana rero ese ubu tuzongera gushutinga ryarira? None se umva se shaka akantu duheruka gukina karantwaye byatari igihe twari mu buriri neza neza wagira ngo ni ibyanyabyo. Umva se jewe ikintu nshaka ko noneho ugomba se ntuzi ko se wahise umpa nyine ntuzi yuko wampaye ndagira ngo None se byarananiye se? None se ntitwari turi gushutinga nyine? Yesu. Iki se kandi? Gute se kandi? Jackie. Buretse ndakuvugisha. Yo, mai, ntabwo nzongera kukurenganya. Uretse ko nari nzi ko ari bumvemo nyine bingana gutya, ariko mu buryo bugaragara. Yewe ndumiwe ahubwo umva byakati. Cyane igende mayira naragowe kabisa. Yesu we data. Ya nabyo si ibintu. Nabyo si ibintu. Ibaze kunakwandagaje. Ngo Uretse ko nari nzi. buriya kuri ryakameze. Buriya n'ahantu anywera agenda avuga ati mayira nta kigenda. Buriya yaramvuze. Urumva yarazi ko nyuma, urumva yarazi ko nyuma. Ariko wari Cyakora twakinnye akantu wa mugani twegeranye ukuntu ku buryo. Ariko se biriya bintu nabyo ntibibaho. Ariko urangije uraseba. Yarazi ko nyuma ngo. Ubu noneho uremera ko iyi nkorora ndwaye ari isanzwe. Mayira. Mabja. Tuzongereza icyiza. Biga kumana. Meze bitese. Mayira. So kugisa niko meruka atameze gutyo. Ese Jack wari uri hano hafi? Ya twari twibereye mu rwenya buriya nanaguhamagaraga ngiye ku ruhande. Nizera ko mutashizeho kamera ni ukuri ko Imana ikanyemenya. Mayira nahita nyituritsa ku izina ry'Imana. Urabona agafu kamera amazi na umva niba ushaka ko hari ikintu tuvugana kuri hino kamera. No. Reka mubwire agire. Umva mubwire. Kameraman. Gashu. Nari mbizi ko ari uri kumwe na Mayira. Sibyo? Twumvikane. Nari mbizi ko ari uri kumwe na Mayira. Ntugira ngo nitereye gutya kubera ko ntazi ko ari we muri kumwe. Kamera bakuraho iyo gasiha. Yayizimije ariko dore yayizimije. Urumva? Gaju. Nibyo nkoreye aha ngaha mubinyishyurire. Ibihe se kandi? Umva Jackie. Mubinyishyurire. Twumvikane. Ntabwo nzabyaporodinga Jackie. Ntabwo uzabyaporodinga. Ngaho siba gasiha. Siba ntarayimena. Oya turayisiba arabikura. Gufatwa kura. Oya ngwino urebe. Kuraho. Wishyura basi, ndakwishyura. Gira vuba. Mpereza 50,000. Hakurya kutajya ko nawe nabonye atari uko uteye. Basi ndago. Genda. 50 yose. Ahubwo Sasa rero wakuyeho cyangwa ntiwakuyeho? Yavuyeho, yavuyeho, reka ayo mafaranga barayaguha. Ahubwo yenda icyo navuga, niba wemeye kumuha 50, reka n'ubundi se hari igisebo kirimo biriya bintu tuvuganye? Mani, ngiye. Nyine. Ntabwo nari nzi ko Ubundi muri se ibi ukina movie z'urukozasoni si ibisanzwe bizwi? Ngaho nyumvira ubu namukata agiye nkamumenya. Jackie, kandi nemeye ko Gaju, mwishyura. subiza uko mwubaha. Sinakwiye ko mwishyura. John Mpereza nimbarira. Ntabwo ari urukozasoni. Ndaza kuza. Biriya ni Mani, ni filime. Ari ibaza Babiloni, mani, ngo njyewe ngo ngira filime z'urukozasoni, mani. Ntabwo ari urukozasoni, ahubwo ni igishegu buriya rero Ibaze ko twabyita ukina igishegu. igishegu nyine, ariko Nari ntangiye. hari aho yakinnye, dore yambaye ineza neza intuza Reba wanafunze. ari Byande. Reba nafungwe na lisani. Jackie. Gaju. Barira. Rero umva nkubwire nyine. Reka ajya kuyazana icyambaro utamenera kamera, Jackie. Mayira, urabizi ko kubomora atari ibyawe. Gaje uzana ayo mafaranga. Barira, mani, umurara. Ibyo turabyumvikana. Kuyazana, tujye kuyazana. Turabyumvikanaho, ahubwo umva uko biri, yenda aze kandi byumvikanaho, sibyo? Mungurire indi, nawe irashize. Nyine. Dore. Urebe muri buriya Ariko bubati ntabwo yabura. Nibigira nyine akakuzuriza 50, nanjye urambamo nk'10. Igihe ki? Wowe wakoze iki? Sijya utumye uza. Nari nzi na njyewe nishuje. Ndetse ko Sibyo? ntari nzi yuko Nishuje bino bikamera byanyu, ntari nzi ko biriho. Sibyo? Ariko noneho reka kiriya kiganiro tugiranye ni ahubwo dukorane ikiganiro. Ubwo nacyo murampa 100, kuko njye ntabwo njya nkorera itorero. Yaguye 50. Ayo n'ay'intuza mbaciye. Yaguye 50, ariko agire. Urashaka ko nywa 50,000, sibyo? Gajo, icyo nsaba habemo gukorana ikiganiro. Niba atabikora turazimya kamera tunarisibe birorere. Mu bisibe munyishyure 50 zanjye. Oya, ntacyo twakwishyura. Gajo za ba. Niba utatwemerera, niba umva icyo ngusaba. Babanze bame 50. Niba utatwemerera. Babanze bame 50. Ayo nangana. Ayo ngayo ndabona 10, 30. Yuzuye, man. Ayo ugabanya ibyo bintu bya ruswa, mani. Nyine. Shyiraho izindi veni mabuja. Shyiraho kamera ntacyo. N'irindi 50 murama bima. Oya, reka. Aha ndabona ari 10. Cameraman. Cameraman, shyiraho kamera. Ndabona amafaranga hano ari yose. Nimwe muzi gukorera amafaranga. Ngaho gira iyo ntebe neza nkayo. Harabura nibyo. Shyiraho n'agatipu ka 5. Ah. Jackie, Mayira, muri ntabwo byari muri gahunda, sibyo? Ahubwo ni impamvu bikoze njye urabizi ko nkuzi utamenera kamera, ariko nawe ibintu ndibikubaza uransubiza. Numbaza ibintu bipfuye, ariko ndakunigura, urabizi. Mayira, ntuza kuneza abantu ba Babyloni, mwana. Dore ikintu rero nshaka ko tuganiraho, ni ukuvuga ngo benshi baba bazi yuko iyo nyine nka kuriya wari uri kubivuga, baba bazi yuko niba ujyanye n'umukobwa mu buriri uba ugomba kubomora byanze bikunze. Benshi bakavuga ngo bikorwa mbere cyangwa se bigakorwa nyuma. Buriya rero nagize impaka n'uyu na Gaju mu kiganiro, bituma arambwira ngo filime twakinanye ngo twarabomoranye. Ese niyo mpamvu numvaga Ariko waramuhaye. Kandi ntiwabyumvise se? Mayira. Wenda. Bagutere story, Gaju. Wajya kumuserereza, ariko byo ntabwo habuze. Ah. Nabe no kugusoma bari. Habe no kuvuga. Murambeshye. Ngo kaneguka. Reba, mani, do twari turi mu buriri. Zimere. Busirimu, mani. Noneho nari nzi ngo ntoye ingoma mu gitebo vuga. Ariko se ntibari bakwishyuye nanjye bakanyishyura? Reka ibyo birumvikana, ariko umuntu erega hari Ariko erega dufite imibiri. Wumvise ubishatse. Ntabwo byabura. Umva Gaju. Do twararyamye, ni ukuri uri mwiza, urasa neza. Niba ari kurangiza umuhango w'abadukurikira, simbizi. None se wowe wumvaga ari ibya nyabyo neza? Cameraman yabaye ubukura. kuraho ngo kate. Nagiye kumva umuntu yirutse kare yakurikirana na Yazi ko kamera. uri bumufate. Ndavuga ngo ujye mugabo ni iki, Mana we? Umva se. Numva ndasebye. Ariko njyewe nari mutaraga meze gutya. Ariko nariya kirayi amakariso Nyine yaratanye. ni cya kibazo cy'umuntu wagira ngo yakandagiye. Ariko nawe ikariso yaratose ubwo ngubwo. None se ubwo Ahubwo se cyangwa Rero dore ubu ufite amafaranga buriya mwebwe, dore hari ikintu mutwibeshyaho. Ubu noneho dore ufite amafaranga, sibyo? Unjyana ahantu ungurire. Gajo, tutabeshyanye. Ungurire. Uretse ubuda bunini bw'abagabo, umuntu ntazi kubomora ubu tuduhumbi sengane, turagenda umuguriremo najya kumfuka. Oya. Ntabwo. Araza kuza kubikora. Ariko ibintu byose. Urampamo 40,000, udusigarane 10,000. Awuzubira mwana w'Iswahili, mwana. Mwana Muswahili. Yewe data we, 10. None se si uba ugiye gukora akazi se? Mugabanire hagati aguhe 25. Oya, nanjye yaba amenzi. Nta nkoko iruka. Ubu rero ntabwo Mayira ntimwifuza. Kubera washyikiriye amafaranga. Reka. Kandi cyagiye washaka kunca umugongo. Waragaragaye nyine cyagiye. Byarakunze, none se Yashakaga kunca umugongo. Mana, bwira Jack. abagukurikiye. Reka rero umva, kubera ukuntu munsakurishije, Jack, ubundi ahe uru rugo zana ikintu rwose, cyaba icyo kunywa, cyaba icyo ndumva neza neza. Nakwemeye ko ndi bugure capati, ndi bugure, mfite izo nakoze. Koko se? Njyewe nkora capati, ndakoza neza rero. Wowe uzi gukora capati? Aba Babiloni, Mana, ubwo muri kuvuga ni ibyo mubanze mukore ikiganiro, ibintu byo kurya aho hari umunsi. Njyewe ntabwo nongera kuvuga none. Genda uzane. Ariko Oya, urabyemera ko byakunaniye? Genda. Jackie yarabikwegereje. Ibyo ndabivuga. Ariko warasebye. Narakimusigiye se? Ndakimukuba, umugabo arananira burundu, ni ukubona ubwanwa bwera. Gaje, genda unzanire avuga ibyo ashaka. Ay, bana harimo no kumarika ndetse n'ubundi ko twakinanaga tutegereranye. Oya. Wakisize. Mayi. Niba atari urwenya, Gaju, ugarutse hano mbere yo kuzana izo capati. Yarakasize ntabwo bivuga, ndabyumva n'abantu bari kumva, bazaba bari kukumva noneho. Ntazemere Mayi. Niba atari urwenya, niba ari ukuguharabika, oya, bigerere ko abantu bagukurikiye turebe ko ibyo bintu bishoboye nibura amasegonda ane. Nanakoze. Ariko Nanakoze. umva Gaju, reka nkubwire. Nziza rurabura. Nawe mu buzima hagize umuntu ugusoma yaba yanabikoze. Ndabikura kuri kamera nawe. Oya, nibishaka Oya. ubikureho cyangwa urorere, ariko umuntu agusomye yaba 40 ndagusoma, nibishaka mare iminota 10 ndagusoma. Ibyo 40 mbiguhaye nibyo. Eh, Warangiza ntunanasome nibura ngo numve ngeze. Oya, ndakujyana horo. Utahagenda uriya, ariko reba. Ariko Jackie, usoza ubwira abantu ko ari ukunsebya gusa kuko Ntabwo kuba kugusebya, abanza nisomere. Eze kureba kashizemo n'ubundi, ese ushyiramo n'indimu? Ah, shama. Jackie, urakampfunyikiye neza neza. Cyane akaguhaye ikibazo si uragatwaraye. Oya, wagira ngo hari ikibazo twari dufite. Mayira, nta kibazo dufitanye nawe, urabizi kandi kuko tumaze Bakunzi ba Gaju w'i Rwanda, ahangaha ibintu Jackie ari kuvuga ntimubifate nk'aho ari ibya nyabyo. Ibyo muzatugaragarize muri comment.